Inzego z'umutekano mu Rwanda Zirabe Maso. Abantu Uganda igeza buri munsi ku mupaka wayo n'u Rwanda ngo burya Siko Bose ari Inzirakarengane. Ngo haba harimo na Gatumwa ba Rwanda National Congress cyangwa se RNC yakayumanya na Chieftains Military Intelligence cyangwa se CMI ya General Kandiho. Amakuru yizewe rushyashya ikesha bari muri Uganda arahamya ko mu banyarwanda leta ya Uganda idahwema kurunda ku mupaka w'icyo gihugu n'u Rwanda harimo nabo yohereza mu bikorwa byo guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Nibyo muri abo banyarwanda bava muri Uganda benshi nabo urwego rw'ubutasi rwa Uganda CMI rujugunya ku mupaka rumaze kubakorera iyicarubozo rubabeshyira kuba intasi z'u Rwanda. Ibimenyetso simusiga bigaragaza ko baba barakubiswe bagafungirwa ahantu hatazwi bagacuzwa utwabo mbere yo guhambirizwa shishitabona bakabarunda ku mupaka abenshi barahungabanye. Icyakora amakuru yizewe yamaze kutugeraho aramya ko muri abo bantu haba harimo n'abari mu butumwa bahabwa na General Kandiho utegeka CMI. Abandi bakaba abayoboke ba mutwe w'iterabwoba wa Rwanda National Congress yakayumanya Faustin. Biravugwa ko babanza guhabwa imyitozo n'amahugurwa bakoherezwa mu bukangurambaga bwo gushakira akayumbanya mwasa abandi bayoboke ndetse no mu bikorwa byo guhungabanya umutekano ndetse no kwangisha abaturage ubuyobozi binyuze mu bitangazamakuru bikoreshwa n'intera hamwe n'ibigarasha nka Ishema TV, Umurabyo TV, Pax TV n'ibindi byiyemeje guhindanya isura y'u Rwanda. Abaduhaye makuru barahuriza ku rugero rwitwa Shyaka Gilbert cyangwa se Shyaka Gilbert uherutse kugaruka mu Rwanda akaza avuga ko yitandukanyije n'ibikorwa bibi yari yarashowemo na CMI. Nyamara ibyo avuga ngo byaba ari ukuyobya uburari kuko agikorana bya hafi na General Kandiho akaba yaroherejwe mu Rwanda gukomeza umugambi yari yaratangiye wo gukwiza ibinyoma no kwangisha abaturage ubuyobozi. Abakurikiraniye hafi ikibazo cy'uyu Shyaka Gilbert basanga kwakira umwana w'ikirara ari ngombwa ku mubyeyi wese. Icyakora mbere yo kumugirira impuhwe no kwizera ibyo avuga ngo hakwiye kubanza gushishoza niba kuko yarahindutse. Byaba na ngombwa amategeko akamuryoza icyari cyamutiye kugambanira igihugu. Inzego z'umutekano mu Rwanda zisanzwe zizwiho ubushishozi ntagereranywa. Hari nabyo dukesha uyu mutuzo abaturarwanda twese twishimiye. Icyakora ntihazabeho kwibeshya ku bantu ngo twibwire ko umuntu wese uvuye muri Uganda bari Inzirakarengane kuko byamaze kumenyekana ko haba harimo abatumwe. Kutabona ibintu kimwe n'ibyagombye guhindura abantu inyeshyamba no kubashora mu bikorwa by'iterabwoba kenshi bitanabaguye neza. Ubwanditsi bwa rushyashya buzakomeza kugeza ku banyarwanda abanyapolitiki bagambiriye neza tubashime, abashaka kutwangiriza isura y'igihugu nabo tubamagane. Burya koko ntawunanira umushuka ananira umuhana. Rushyashya izakomeza kubahanura nubwo ngo umutima muhanano utuzura igituza. Ngiyi inkuru y'uyu munsi, amahoro n'amahirwe impagarike n'ubugingo. Tubibutsa gukora subscribe, share ndetse na like. Ciao. Rushyashya News. Don't miss.